mutima yakira havye ikeneye kururutswa n'umwuka wera. Yesu ashimwe. Bene data, nshuti z'umusaraba, dusangiye urugendo rujya mu ijuru. Ndagira ngo munyemerere twongere turebere hamwe inyigisho twize yo kugira amahoro. Amahoro nk'impano Imana itanga. Kuko twabibonye, twabonye ko isi ibwira abantu ngo ifite amahoro, abo twasanze nta mahoro y'abanyabyaha. Niyo mpamvu bayashaka bakayabura. Ariko twebwe twasanze ikintu cy'umugisha na Yesu yabonaga dukwiye, ariko aduha amahoro. Amahoro Yesu atanga. Umurembyi yavuze ngo ntagira akagero ntarondoreka. Ngo nta namaganya abasha guhagarika ngo umutemurirwa n'umucunguzi. Umurembyi kandi aravuga ngo utayataye ntiwayakurwaho. Ese ntiwayataye? Amahoro Yesu atanga. Ntabwo wayataye. Aya mahoro aza ryari? Aza gute? Aza mu nani? Ngenge byose ngenze ukushaka uka wera twibanire. Aya mahoro Yesu atanga uko twabisomye muri Yohana 17:27. Amahoro na amahoro umwuka wera atanga, urubuto rw'umwuka wera. Usomye Abagalatiya 5:22, kwiza 5:23. Haranditse ngo ariko rero imbuto z'umwuka wera ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka, no kugwa neza, no kwirinda. Ayo mahoro rero nta bundi buryo wayabona keretse kwakira Yesu akaguha umwuka wera, nawe akagutera mu rubuto rw'ayo mahoro. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu ashobora gukizwa ata nta umwuka wera atabigizemo uruhare. Umwuka wera araza agafata ijambo ry'Imana risanzwe akariha imbaraga, akaritera mu muntu, rikamera mu mutima we, ryagira muri kera. Bibiliya kandi kerekana ko hari igihe umuntu umva ijambo ry'Imana kubera amaganya ari mu mutima we, bigatuma ijambo ry'Imana ridashobora kumera. Ariko ukuri guhari ni uko ijambo ry'Imana iyo rimeze mu mutima w'umuntu kugwa umwuka wera, umwuka wera rivomerera, noneho Imana ikaguha amahoro abisi batagira. None ni gute abantu b'Imana bazabaho bahuje ibibazo n'abisi, bagahangayika kimwe n'abisi, bafite umwami w'amahoro wo mu mitima? Rege impamvu Yesu yitwa umwami bivuga kwima. Yesu arima, yaje rero mu mutima wawe ahinduka umwami. Umwami w'iki rero? Aba ari umwami w'amahoro. Yesu ntaga azana impagarara. Yesu azana amahoro akayashyira mu mutima w'uwo yinjiyemo. Impamvu Yesu yaraye kwa Zakayo mu gice 19 muri Luka, Zakayo amahoro yinjiye iwe asanga atabana na Yesu afite ibyaha. Uzigenzure urebe ko udafite ikibazo cy'ibyaha, urebe ko utikira inzira cyangwa kutirwanirira. Ikirukana amahoro mu mutima w'umurokore ni ibyaha. Ariko amahoro Yesu atanga ntagira akagero. Ntaterwa n'amafaranga, ntaterwa n'uko ufite imiryango, ntaterwa n'amashuri wize, ntaterwa n'uko ubona imbere bimeze neza. Ni amahoro adafitanye icyo apfana n'ubuzima bwo hanze. Ni amahoro ava mu ijuru. Usomye Yeremiya 17:5, herekana ngo umuntu wiringira Uwiteka, Uwiteka akamuhindukira ibyiringiro. Ngazahorana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, kera imbuto zacyo igihe cyose, gihora kera imbuto. Ugasanga rero amahoro Yesu atanga ni amahoro adaturuka ku bigaragara, ava mu bitagaragara. Kuko uwo mwanditsi yaravuze, Yeremiya yaravuze ngo amahoro Yesu atanga ngo ntagira akagero kandi ntagarondoreka. Yaravuze ngo icyo giti ngo cyashoriye imizi ngo hahirwe umuntu wiringira Uwiteka, Uwiteka amuhindukira ibyiringiro. Ngazahwana n'igiti cyatewe hafi y'imigezi, kera imbuto igihe cyose, ngo ntikizatinya umwaka wacanyemo amapfa, ahubwo gihora kera imbuto iminsi yose. Umva nkubwira inshuti y'umusaraba, icyo giti bavuga ni wowe. Iyo mizi bashorera umugezi, ni uwo mugezi umuntu ashoreramo iyo mizi, ni ibyiringiro no kwizera. Buri ibyiringiro no kwizera Imana bimeze nk'imizi idukomeza, itsi ku mutima ntuhungabane. Noneho umva, uzi ko igiti gitungwa
n'imvura. Ariko iki giti kindi bavuze muri 17 ntigitungwa n'imvura, ntikibeshwaho n'ibigaragara. Cyashoriye ngo umuzi mu migezi. None ngo imvura ngo ntikitinye umwaka cyanye mwamapfa. Ngo ntabwo kandi ngo gihora cyera imbuto igihe cyose. None se giti cyo kimeze gite? Ntabwo gitungwa n'ibigaragara. Paul aravuga ngo impamvu dukomera ngo nuko tutareba kubigaragara. Soko bidahari. Shaka kuva ko tutabitwe atari byo bituma dukomera. Imana iguha umugisha, ikamwifuriza amahoro y'Imana be mu buzima bwawe, kandi wagenzure ko atagiye. Urakoze cyane. Uwambwa wera n'umufasha utabura kuboneka, n'umujyanama wacu mwiza, inshuti nyanshuti iruta izindi zo mu isi, ni maneko wacu mwiza. Abanzi bazaterana bagambiriye kukugirira nabi, Uwambwa wera guhe amakuru. Kawera ndakunyotewe winuganze murinje, unyigishe umindure unyiyoborere, we burinja nge dose ugenzu kushaka. Uwambwa wera Kawera ndakunyotewe winuganze murinje, unyigishe umindure unyiyoborere, we burinja nge dose ugenzu kushaka. Uwambwa wera